Ibi byose rero bisaba ko hari iki hari ukuntu tugiye hari ikindi kimenyetso ushaka kubereka. Murumva niba niba tugiye ngiye kubereka icyo bidusaba kugira ngo tuze kugera ku kubabarira. Turabyumvikana? Urumva? Noneho bishyizemo mu kanya gato turabona ko yamazi ahindutse iki icyayi. Ndetse nzanye n'iki n'agasukari nshyizemo na nido nashoboraga kwishyiramo icy'ingenzi nshaka kuberekana urugero. Ariko wenda ngiye gushyiramo nido ikibazo kiravutse. Mbere yo kugira ngo nyishyiremo ngomba kubanza nkareba niba itararengeje iki igihe kandi nyibitse igihe kinini. Narayiguze amafaranga menshi ariko ndebye itariki yagombaga kuzarangiriraho nsanze yagize ite yararangiye kandi gipfundikiye. Nuko nguko ku isi hari abantu bapfa ubusa, ukaba ugipfundikiye ariko ugapfa ubusa. Ntabwo icyo wagombaga gukora cyangwa gukoreshwa wakigushyiramo wakigira uburozi. Murabyumvikana? Kubera ko wapfiriyemo imbere nidirimo igihe cyararenze ariko yapfiriyemo hehe imbere. Turabyumvikana? Murimo kubyumva? Uri kubyumva? Ni ukuvuga ko mu buzima bwacu dushobora kubaho hano ku isi tukavuga tuti turaho. Ese uraho? Ndaho. Ariko urakora iki aho? Nicyo ni ikibazo Imana ibaza muntu mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa gatatu umurongo wa cyenda. Muntu uri hehe? Igihe Imana ihamagaye Eliya mu gitabo cya mbere cy'Abami umutwe wa cumi n'icyenda, urabyumva? Iramubaza ngo Eliya urakora iki aho? Aho urahakora iki? Eliya arasobanura ngo erega ndihishe. Ndihishe. Urihishe se Eliya? Urinda upfira ubusa muri uwo mwobo? Urihishe kubera iki? Urumva kubera ishyaka? Nagize ishyaka mparanira ingoro yawe none barangenza ngo banyice Abayisraheli ntibanyumva n'ibindi. Muzi mwabyumvise ejo mu isomo Uhoraho aramubwira ati sohokamo, sohokamo, kuko ubuzima bwe bwari bugiye kurangirira habi kandi bwaratangiye neza. Eliya yarwanya ishyaka ry'Imana. Eliya yakoze ibitangaza byinshi. Eliya Imana yamukoresheje yerekana ububasha bw'Imana imbere y'abahanuzi ba Behali. Ariko Eliya yari yavuyemo impamvu y'ubwoba kubera igikomere no kuba atababariye uwari wamugiriye nabi. Noneho bituma Eliya ahunga. Ni nacyo kitubaho. Iyo tukomeretse turahunga tukagenda tukihisha. Ariko ukabaho witwariritse uvuga uti nakongera ngahura na runaka, nakongera ngahura na runaka. Nagiye mbona akenshi la reconciliation avec le Dieu yongera kubaho iyo umuntu yongeye gusubira aho yakomerekeye akumva uko ahiyumva akongera kubona hibona kugira ngo Imana noneho Imana yaramubwiye iti soho kugende kuko ubu ndi imbere yawe. Ni ukuvuga rero ko hari igihe ubuzima bw'umuntu agenda akabupfunyika bukagarukira ku kibazo kandi Imana yarije kugira ngo ihagarare hehe imbere ye imuyobore. Nuko amanuza amajyane nayashyizemo, isukari nyishyizemo, sibyo? Ariko nkakubwira ngo ngaho nkwa, nkamubwira ngo ngaho nkwa, none se nanywa arumva bimeze bite? Aranywa yumve bibishye. Kuki se bibishye kandi byose birimo? Kubera
kubera iki ntabwo nakoroze hakeneye iki akayiko none rero namwe mwese mukeneye ubakoroga nukuba ko ari igihe kugukoroga ari ngombwa kugira ngo umuntu amenye ikiri imbere kireke uhure n'ibintu bigusubiza inyuma biku bigusekwa dans la vie hanyuma ibyo ngibyo bikagaragaza icyanga kikurimo ubu rero amajyana arahari isukari irimo nukuvuga ko ibyangombwa byose imana yarabiduhaye ariko hakeneye kugira ngo igirite ivange aka kayiko kakaba karakenewe ko kuvanga aka kitwa rero volonté yacu mu kubabarira ifo engager la volonté ntabwo ari ibintu imana ikora yonyine byose biba bihari ariko hagomba kwinjiramo gushyiramo gushaka kwawe gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ndababariye uko byagenda kose ndababariye ndababariye ntabwo kubabarira bibuza ko umuntu akomeza akababara igihe cyose ahuye n'ikintu kimwibutsa cyangwa se kimugarura hahandi yakomerekeye ariko bivuga ko ubwo bubabare bwawe butakubuza icyanga cy'ubuzima ukomeza kugira ibi nanone byite ko imana ishobora kubikurimo ubu Kristo warabuhawe n'ibyiza byose by'imana iyi zukari tuyita ukwemera turabyumva iyi tuyita ukwemera iki cyayi tukita iki isengesho hanyuma y'amazi twasutsemo tuyita iki ubuzima bwawe bw'umuntu wemera iyo umuntu akubwira ngo ndasenga gusa ntago bihagije urabyumva iyo umuntu akubwira ngo ndemera imana byonyine ntabwo bigize bite bihagije ukwemera kwawe isengesho ryawe bigomba kujyana n'ibikorwa byawe bigomba kujyana n'ibikorwa byawe ibyo nibyo bibyara ubuzima bw'ubutagatifu ibyo rero nabyo nagira ngo mbahe urwo rugero hanyuma ninjire nahoze kuva kare navuze ko ninjira mu nyigisho ntayo ndatanga hanyuma ngiye rero noneho kugerageza gusobanura nihuse kubabarira ni iki bikorwa gute imyumvire tubigiraho ni iyihe hanyuma ndangirize kuri sije yo kwiyunga nagira ngo mbabaze niba mutananiwe kugira ngo nanshene cyangwa se dufate pause ntoya mufataga pause okay hari umwana yumvise basoma y'abanjiri bavuga ukuntu Yuda yiyahuye nyuma yo kugambanira Yesu ahita abaza mama we ariko mama Yuda yiyahuye he yiyahuye he nyina aramubwira ngo yiyahuye mu giti yimanika mu mugozi naho umwana aramusubiza ni igicucu iyaba njyewe iyaba njyewe umwana nyina aramubaza ati se wari kubigenza ute ati njye nari kwiyahura mu ijosi rya Yesu c'était frappant yumva ko akunda azi ko iyo yacumuye cyangwa yirukaga na nyina akamuhungiraho akamufata agakomeza none akumva avuga ati ni gute abantu bakuru iyo babona bageze aho bikomeye ariho barekura Yesu kandi ariho bakwiye kumufata pardonner pour guérir guérir pour pardonner kubabarira kugira ngo ukire gukira kugira ngo ubabarire mu nzira yo gukizwa kw'ibikomere kubabarira ni ngombwa kubera icyo ni ngombwa
kubabarira mu rugendo rwo gukizwa ibikomere. Twese uko tungana haba uyu munsi cyangwa ejo dukeneye kubabarira kugira ngo twongere tugire amahoro y'umutima kandi dukomeze kubaho. Kuko kubaho urakaye niyo waba utabizi biravuna kandi bigatera umwaga. Ntabwo twumva rero mbere na mbere kubabarira nkaho dushaka kugirira neza ubabarirwa, ahubwo dushaka tubanze tugire iyo myumvire ya mbere yo kubabarira kugira ngo tumererwe neza. Ni iki ijambo ry'Imana rivuga kuri iyi ngingo mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza kwa 45? Mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe wanga umwanzi wawe, ngewe ndababwiye ngo mukunde ababanga musabire ababatoteza, bityo muzabe mubaye abana basuri mu ijuru. Uvusha izuba rye kubabi no kubeza kandi akavubira imvura abatunganye n'abadatunganye. Mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa 18 umurongo wa 21 kugeza kwa 22, nyagasani uwo tuvindimwe nancumuraho nzamubabarire kangahe? Nzageza ku nshuro ndwi? Yesu aramusubiza ati, sinkubwiye kugeza kuri 70 ahubwo kugeza kuri 77. Mu Ivanjili yari ku mutwe wa 23 umurongo wa 34 Yesu yambaza agira ati, dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Mu kubabarira Yesu yaje kubidushoboza. Igihe yababariraga abantu batandukanye muri Mariko 15 umurongo wa 3 kugeza kwa 9 tubona igihe yababariraga Maria Magdalena, uyu nguyu wari umunyabyaha ndetse rwose n'ibyaha byashobora kubizira, ariko akerekana ko imbabazi ziha agaciro umuntu gasumba icyaha cyangwa ikosa yaba yakoze iryo ari ryo ryose. Mu kubabarira Zakewusi mu Ivanjili yari ku mutwe wa 19 umurongo wa 1 kugeza kwa 10, aho Yesu uretse no kumubabarira gusa ahubwo ajya no gucumbika iwe. Mu kubabarira Petero wamwihakanye mu Ivanjili ya Yohana umutwe wa 21 umurongo wa 15 kugeza kwa 17. Mu kubabarira abigishwa be bamutereranye muri Getsemani, babandi tuvuga ko yababwiye ati, nimube maso kandi musenge, aho kumuba hafi bo bababonye akanya ko gusinzira. Iyo umuntu abyumvise abona ko impamvu yo kubabarira ntigiba ntoya. Rimwe na rimwe niyo ugujije umuntu ikintu ntakiguhe, hari igihe usanga ari impamvu yo gutandukana cyangwa gucana umubano. Nubwo nabonye inaha mudasurana cyane ngo muguzanye utuntu nk'iwacu mu giturage cyangwa mujye kurahura ariko ubwo namwe mufite ibindi bibazo byihariye. Mu kubabarira abishibe mu Ivanjili yari ku mutwe wa 23 umurongo wa 34, Yesu yababariye n'abamuciriye urw'akarengane. Muribuka ko yewe na wa wundi umuti kuri 10 mu rubavu amushinyagurira bwa nyuma, nawe Roho Mutagatifu amumanukiraho akaba ari wa mbere uvuga ati, uyu koko yari umwana w'Imana. Mu kubabarira rero ni ukureka urukundo rugatsinda kugeza rurimbuye ikibi cyakozwe. Ni ngombwa ko urukundo rujya hejuru y'urwango. Ni ngombwa ko icyiza kijya hejuru y'ikibi. Imbabazi ni ngombwa ariko ni igikorwa gikomeye gisaba ubushake, gikomoka ku bushobozi bw'ibiturimo, ibitekerezo, ibidushimisha, ibitubabaza, ibidushishikaza, ibyo twibuka, ibyo twibaza ndetse n'ibiri mu kwemera kwacu, byose bihurira hamwe bikarema izo mbabazi. Hari abandi bahanga bagerageje kugira icyo batubwira ku mbabazi. Uwitwa Recorder yaragize ati, iyo ushaka kwishima akanya gato wumva wakwitura inabo wayikugiriye, ariko niba urangije kuyimwitura
harije wibwira ko uri bworoherwe waharangiza gukora cya kibi wumva guvuga uti nanjye mwumvishe ugasanga ni wowe kishenguye atari gusa kubabazwa gusa n'ibya mbere yakugiriye ahubwo kanababazwa n'ibyo nawe ukoze nta ngaruka nziza ziba mu kwihorera niyo mpamvu avuga ati ushaka kwishima by'igihe cyose urababarira uwitwa Varlo François nawe yaragize ati aba nabahanga bantu basanzwe batanakoresha imvugo y'iyobokamana cyane aragira ati abantu ntibashobora kubana igihe cyose batababariranye hagati yabo umubano w'abantu ntibashoboka igihe hatari imbabazi ntibishoboka ungero zoroshye abashakanye hano barabizi murabana murakundana ndetse rwose mukishimira no gufata intego zo kuzuzanya ariko buri munsi yo muhuye musanga hari impamvu yo kubabarira ibiri hari ndetse buri munsi ntago hashobora kubura ikintu ushobora kuvuga ko cyaba impamvu yo gukomereka iyo utitoje kubabarira twa tuntu ugenda utubika twazageraho tukarema umusozi utaterera mugenzi wawe ukamubura kandi mwari muri kumwe bityo rero hagomba kubaho kubabarira mu nzego eshatu hari ukwibabarira ubwawe ukababarira Imana kandi ukababarira na mugenzi wawe ndaza kubigarukaho imbabazi tugomba guha abandi ziza mu bintu bitandukanye abo mu muryango wacu bagenzi bacu inshuti zacu n'abandi abo tuzi cyangwa se tutanazi imbabazi duha Imana usanga zishingiye hahandi twibaza ngo kubera iki hariho ikibi kuki Imana yicecekera imbere y'akarengane n'ibikomere by'inzira karengane n'ibindi usanga kandi hari igihe bijyanye nibyo tubona kuri Kiliziya cyane cyane ku ngero twabonye ku bantu basenga Imana cyangwa bayizera aho rero umuntu akavuga ati niba Imana yaratumye uriya mu wihaye Imana akora ibi nukubera iki ugasanga rimwe na rimwe Imana urayirekuye ukayishinja imyifatire y'uwo muntu waruzi kusenga nuko nguko rimwe na rimwe abantu bagiye bacika mu kiliziya bakubwira ngo kubera ko yaguyemo abantu kandi abakristo ari bo bakoze ayo marorerwa nta muntu n'umwe ushobora guhindura ibyabayeho ariko ufite ububasha bwo guhindura uburyo wabibagaho kubabarira rero nuko wemera igikomere cyawe ukemera ko ufite umujinya ukemera icishwa bugufi wagize nyuma buhoro buhoro ugahindura iyo ndoro utanga imbabazi kugira ngo ubohoke ubuzima tubamo buri munsi butwereka ko imbabazi ari ikintu gikomeye ntabwo nanone dushobora kuzicira urubanza igihe umuntu dusanze kubera intera ariho y'imyumvire ye y'imyemerere ye y'imyitwarire ye igihe atubwiye ko bidashoboka tugomba kumwumva hari imyumvire ariko ngira ngo dutangirireho abantu bakoresha yo kubabarira itariyo icyo navuga ngo ni fausse conception du pardon imbabazi abantu rimwe na rimwe batangira kuzumva nabi igihe batangiye kuzifata uko zitari icya mbere kubabarira ntago bivuga kwibagirwa pardonner no signifie pas oublier ubundi mbere yo gutangira urugendo rwo kubabarira ni ngombwa kwikuramo ibitekerezo twifitemo bitari byo kukubabarira ni kangahe twumvise abantu bavuga ngo tubyibagirwe hari igihe umuntu akubwira ngo byibagirwe ngo ubwo tubirekeraho tubyibagirwe turunera page
witinda kuri icyo kintu cyakubabaje, komeza ubuzima bwawe. Rimwe na rimwe ugasanga ni uburyo bwo gushaka gupfukirana ibiri mu muntu kandi agikeneye kongera kugaragaza no gufashwa kubisohora. Niyo mpamvu hari igihe abantu bakubwira bati twikomereze ibyiza biri imbere, ariko ugasanga cya kintu cyasigaye inyuma kiracyagusanga n'imbere niyo waba warageze kure, sibyo? Nubwo nguko ushobora gusanga nubwo wicaye hano muri Canada ariko amateka yaho wakomerekeye yicaranye nawe aho uraryamuka yapfumbata wakayigizayo, wayigizayo wajya kurya ugasanga aje mu isorori ibyo watetse ukayirukana, wayirukana ukaza gusanga urimo urayagaragura mu isorori, cyangwa se waza kugera aho rimwe na rimwe ugasanga uyatwaye mu modoka. Ugasanga rimwe na rimwe iyo myumvire iyo kugira ngo umuntu ababarire, niyo mpamvu mbere mu mwitozo twakoze nabasabye ngo umuntu nibura agera ahantu ashobora kugerageza kumva ko yatangira urugendo rwo kuba yakwemera kuvuga ikintu cyamubabaje kurenza ibindi. Nubwo buryo bwo kongera kufungura inzira y'umubano hagati y'abantu, wumve ko hari ibintu ugomba kugeraho ufashijwe n'abandi. Ntabwo umuntu ashobora kubabarira atakibuka icyo utibuka icyo ubabariye. Mu kubabarira bigusaba kuba wibuka neza kandi wumva neza ububi bw'icyaha ikintu cyabaye. Kubabarira rero bifasha uburyo bwacu bwo gukira, bifasha uburyo bwacu bwo gukira mu myibukire. Ni ukuvuga iyo ubabariye ukora icyo twita guérison de la mémoire de souvenir, ibyo wibuka bigenda bisa naho bikira. Dusanga abantu benshi muri iki gihe mu Rwanda n'ahandi hantu abanyarwanda bari kubera ingaruka z'intambara nyuma y'imyaka 20 hatangiye kugaragara indwara nyinshi z'ibiza, zirimo za kanseri zibangutse, zirimo indwara z'umubiri zituruka ku mikorere y'ubwonko, les maladies psychosomatiques, aho usanga iyo umuntu atababariye hari ahantu agera umubiri ukaza naho ugaruye cya kintu cyawutsikamiye. Mbabwire ko iyo umuntu akomerekejwe abasa naho agwiriwe, ni nko kugwa munsi y'urusyo cyangwa ikibuye kinini kikwituye hejuru. N'aya meza rero nyafashe nkayakubikaho, ushobora kuguma hariya hasi ugatangira uvuga uti ntacyo bitwaye, ugakomeza ukayagendana, ariko icyo gihe urumva ko utazagenda uhagaze, uzatangira kugenda wububa. Ariko uvuge uti nta kundi byagenda, ariko urumva numara imyaka 5-10 uzagera usange ya waramaze gucika umugongo n'urugero. Bizasaba rero ko hari igihe wicara ukavuga uti mpagaze nte kugira ngo bya bintu byigizeho. Kubabarira ntibivuga gupfobya. Hari igihe abantu bavuga ngo niba ubabariye ngo upfobeje ibyabaye, ntago ari byo. Pardonner no signifie pas nier. Urabyemera ko ibyabaye byabaye, ariko ni ukuvuga ngo ntabwo wigize ikinya cyangwa ngo upfukirane igishyika cyawe. Iyo usa naho hari abantu bagirana gutya nabo akakubwira ati ndababarira, ariko agashaka kwerekana ko ababariye kubera ko ibintu ntacyo bimubwiye. Rega ngende umukristo biriya se bivuze iki? Ni akazi ke. Ariko rimwe na rimwe ugasanga iyo myifatire iragaragaza ikintu utemeye kwakira ngo kigukoreho, cyangwa se utemeye kubona uko kiri. Iyi myitwarire isa naho igaragaza ko ibintu ntacyo bikubwiye, nyamara iratindikavamo uburwayi. Aha ngaha nagiye mbona ingero nyinshi zitandukanye
umunsi umwe na twagombaga gusengera umuntu yari umunyeshuri wo muri kaminuza ariko akaba yari yaratakaje ijwi ryo kuvuga ntago yari akivuga hari hashize haciye imyaka aho yaragize gutya yumva buzijwi burundu mu gihe mukuru we w'umuganga kandi w'umudokteri mu bitaro by'Ibutare yambwiraga iyo ka natekereje ko uyu muntu ashobora kuba afite ibikomere ariko abantu bataramenya namusabye rero ko yanyoherereza uwo mwana w'umukobwa muri umuna we washoboraga kumva akandika ariko utarashoboraga kuvuga mu gihe twaganiraga namusabye kunyandikira amateka y'ubuzima bwe yanahereye ku bintu byamubabaje kurenza ibindi nsanga rero icyari cyaramubabaje ni urupfu rw'ababyeyi be bishwe atazi irengero ryabo akababura niwe wari mutoya bucuri wabo akababura mu gutyo akazumva nyuma ngo barapfuye agatangira kwibona arimo aba bamujyana mu miryango itandukanye yagombaga kumurera ibyo rero yarabikuranye biza kugera ahantu kagahinda tukita k'inkubirane karamukubakuba kugeza igihe ataragishoboye kukagira ingaruka ku kagiraho gasohokera ibyo murabyumva mukumusaba rero ko yandike nabonye ko igihe yandikaga namubwiye ikintu cyose yibuka kuri uwo muntu wari proche kuri we nuko amwibuka cyane cyane akagaruka kuri urwo rukundo yumvaga yari afitanye na se cyane muri icyo gihe yabyandikaga araturika ararira ariko mu gihe cyo kumusengera ngo ababarire impamvu y'amateka n'ibyabaye mu by'ukuri atigeze abona ariko byabaye impamvu yo gukomereka kwe nagira ngo mbabwire ko twaramusengeye ijwi riragaruka nonko hari ibintu byinshi iyo twibwiye ngo turabipfobeje turabyoroheje ushobora kubika kana ari gatoya ariko kagashyira mu mutima wawe ariko ko kazarema izindi ngaruka zirenze kure izi uko ibintu wabibonaga emera rero rimwe na rimwe wihuru uruhushya rwo kubabara ububare ntabwo ari indwara iteye isoni ugomba guhisha byanze bikunze umujinya n'isoni biherekeza ibikomere nabyo hari igihe ari ngombwa kubisohora rimwe na rimwe bikagaragara ariko ukabisohora mu buryo buboneye ntubisohorere ku bantu abari bo bose ku mpamvu iyo ari yo yose ku muntu cyangwa se ku kintu ukareba ukuntu ubisohorera imbere y'ugufasha kuburekura kugira ngo ukire tugaruke ku yindi myumvire yo kubabarira kubabarira bisaba ibirenze ubushobozi bw'umuntu pardon exige plus qu'un acte de volonté ibi nukubera iki ibi ngibi tubivuga kubabarira bikorwa mu bwigenge bitabaye ibyo nta kwaba kuriho urumva ni kenshi usanga umuntu avuga ati koko kubabarira ni ngombwa ko ngomba kubabarira ni devoir ariko nyamara ugasanga umuntu abikoze bitari byamujyamo noneho nyuma yajya arenga nibyo tujya tubona ko umuntu ashobora nko kubabarira mu kanya turaza gukora kitozo koroheje mbabwira kugira ngo dutinyuke kubabarira abantu twumva baturemereye batu cyangwa se ibintu impamvu yose yatugiriye nabi ariko hari igihe wumva atari urugendo wakoze hari igihe wumva ari ikintu ukoreye umuntu runaka kuko bikubwiye ariko ni wowe ugomeza ukaba muri ubwo buzima bw'iminsi yose niyo mpamvu iyo bivuye mu bushake n'ubwigenge bwawe ni igikorwa ukoraho kibonekeye aho kiziye hose ibidukomeretsa bikomeza kubaho ariko iyo imbabazi zavuye mu bushake bwawe igikukomeretsa kiragaruka ukongera ukagira ute ukababarira kandi ntutakaze amahoro yawe ikindi ni uko mu kubabarira ingingo z'umubiri wose zishyira hamwe mu murimo wo kubabarira
Akenshi ari yo umuntu avuga ati ndakubabariye mu maranga mutima. Ndafata urugero, umunsi umwe nagombaga guherekeza umuntu wagombaga gusubira ku kibuye, niho yari yarakomerekeye. Yari yarahakomerekeye kuko niho yavutse, ariko twagombaga gusubira aho bamwe mu bagize umuryango we baguye muri kiliziya y'Inyange, ndetse tugasubira naho yavutse, aho yanyuraga, aho yagendaga, aho yaratuye, kugira ngo kubabarira cyuzure. Igihe twahageraga, mbere twari twarabanje gukora urugendo rwo kubabarira, ariko mu kugera surplus aho igikomere kiri, hari aho aho twageraga namusabaga ku exprime ikintu kimujemo mu mutima ko kanya. Aho rero naje kuhabonera ko niho ujya kubona, ukabona ko mu rugendo rwo kubabarira hari icyo bisaba mu bushake bw'umuntu, ariko ni igikorwa kigira ingaruka, kikorwa n'umuntu wose, umubiri, umutima, roho ndetse n'ibitekerezo. Ibyo rero navuga ko hari nk'aho twageraga agacika intege akicara, ariko tugashaka amateka araho ngaho, mu gihe noneho tumaze kuyabona no kuhasengera, ukabona none imbaraga ziragarutse, arahagurutse tugakomeza. Hari undi twajyanye muri Congo, ahahoze inkambi, yari yarahageze igiriye amateka nawe yuko igihe yari ari mu nkambi muri Congo yaraharwariye, noneho kubera ko abantu benshi bapfaga bazize za macinya, nawe aza kurwara bigeze ahantu bibwira ko yanogotse. Baramufata rero bamujugunya mu cyobo abandi babatagamo, ariko bakaba baragisibaga nyuma bamaze kubona ko cyuzuye. Icyo cyobo rero akimaramo iminsi itatu ari aho bazana indi mirambo bataho ngaho. None ariko urumva ko icyobo cyari Kigali, yari wenda imirambo bayitaga iruhande rwe. Avuga ko we yagiye ntabwo azi ukuntu byagenze, gusa mu gihe bendaga kugisiba bazanye undi murambo bawujugunya muri icyo cyobo, uwo murambo umwituraho. Hari umuntu uri mu bari aho warebye muvoma aho ngaho mu cyobo, abona ko uriya muntu agomba kuba ataranogoka, baramanuka koko barebye ku mitsi na yeye, basanga umutima uracyatera, bamukuramo bamujyana kumuvuza, aza gukira rwose avamo inkumi y'igitangaza. Ariko nubwo yari inkumi y'igitangaza, yari yaraheze muri cyacyo, ubuzima bwe bwose bwagarukaga ahantu mu ijoro, akarota nabi mu buzima, akabona umwijima imbere ye umusa n'umugota, kandi ku buryo butagaragara. Yaragarutse, yagaruka mu gihugu, ariga, ararangiza agakora, ariko ukabona ntabwo ari epanui. Mu gihe rero twaganiraga, aza kuvuga iyo evenoma nayo atashakaga kuzongera kuvuga, kuko yavugaga ati atazagira uwumva ko nahungiye muri Congo. Ahangaha bashaka kuvuga ko hari igihe umuntu nawe agomba yasa n'ugiye gusobanura ububabare bwe, ariko ugasanga arabusegura bitewe n'impamvu y'imyumvire dufite mu mateka yacu. Aharo nkababwira ko mu bwigenge umuntu wese afite ubwigenge bwo gusobanura agahinda ke no kubaho icyo yabayeho mu buryo bwe. Noneho rero muri icyo gihe, noneho nkabona ko nabonaga hari ikintu atavuga, kandi ukabona ariko nawe areba n'ubyishimo bye uko aseka, burya hari igihe ureba ukabona umuntu arishima ariko yaseka ukumva ati ukumva ntabwo ari inseko imanuka ngo ive hehe mu mutima. Cyangwa se ukareba nk'ukuntu umuntu akora ikintu, hari abantu akora ikintu agakora akagishyiramo imbaraga nyinshi, ariko cyajya nko kugira ngo kwihereza akagira ate akarekura. Aho hantu hatagera iherezo haba hari ikibazo. Cyangwa se ukabona umuntu, abantu kenshi mu mibanire n'abandi bagira byinshi bagira, ariko ugasanga mu buzima bwabo bafite ibyo ageraho mu mibanire y'abantu, nk'umuntu akaba mwakundana mwabana, ariko yagera nk'ahantu akumva arakuzinutswe, akumva ntashaka no kongera kukubona. Icyo gihe ni ukuvuga ko harimo iki igikomere kiri muri ayo mateka. Urumva rero twasabye ko dusubirayo
ahonga aho tujya gushakisha ahantu yaba yarapfiriye. Murumva kujyana umuntu muzima aho yaba yarageze ate yarapfiriye. Twaragiye turagenda tunyura ahantu hatandukanye twarashakisha gurumva ariko naje gusanga ari ikintu gikomeye. Tugeze hafi ntabwo twari tukihibuka, nawe ntiyibukaga neza ariko yagendaga baririza ahari ishuri nihe hari inkambi hari he donc gutyo. Tugeze hafi yaho evenoma yabere yaratangiye arabisanta atangira kubyumva muri we abiri byuya yumva ubwoba bwinshi ndetse atangira kutubwira ati dusubireyo. Aho ngaho tumenya ko hatangiye kuza ikibazo. Noneho ariko mu gihe twasengaga tukafatanya biba ngombwa noneho agera ahandi aratubwira ati mwese mwe musigaye aha. Nanone ntiyumvaga yumvaga agomba kugera ahantu akiexprime ari wenyine. Numu kugenda rero akongera akaviva iyo evenoma akababarira yagombaga kubabarira amateka yose y'igihugu yateye intambara ibyabaye muri icyo gihe n'abantu benshi we yumvaga ashyiraho ubuzima bubi yaba yaragiriye aho hantu. Ibyo rero byaje gutuma bohoka nyagasani aramukiza arangije aravuga ngo nyagasani kunkunda wanshiye iki arangije yavuye aho ngaho ajya kwiha Imana ajya mu buzima bwo kwiyegurira Imana. Ndongo harimo ubwigenge dushobora kuba twaratakaje impamvu yo kubabarira rero tugomba kwiyitaho. Kubabarira nanone ni igikorwa cyo kubabarira ntawo ugomba kugicira urubanza. Pardonner ne peut pas être condamné ou commander quelqu'un yo kumubwira ngo urumva ari gihe abantu bikorwa nko mu kintu kimeze nk'iterabwoba sibyo utababarira uzajya mu muriro. Hari umukecuru iwacu babwiye twari duturanye yari yaranze kubatizwa noneho abagatejize bajyayo rero bati mugecu nutabatizwa tuko yarashaje cyane kandi ageze imyaka ubona yegereje urupfu bati rwose ni nutabatizwa uzajya mu muriro abantu bapfuye batabatije bajya mu muriro. Noneho umukecuru akabwira mu muriro aho se nta nkwi batashya. Fato ya mukecuru bati ni umuriro mubi cyane ububabara ati umva ati bana ba ati dore imbeho yangeze mu magufa ati uwo nguwo niwo nshaka kuzajya kota. Urumva ushobora kwibwira kurimo urabwira umuntu ni imbaraga nyinshi ariko ugahubwo ugaca intege icyo yashoboraga kugeraho mu buryo bwe. Ibyo rero bishobora kubaho ni kubabarira ni inzira y'urugendo rwo gukura nanone mu kwicisha bugufi. Iyo usabwa kubabarira usabwa no kugenda uca bugufi kugeza aho wemera gucishirizwa bugufi icyo gikorwa ukagikora. Le pardon a un caractère gratuit et spontané. Iyo ugombye kubabarira bigusaba ko bizana n'umutima wumva w'ubuntu wemeye kugira. Murabizi Yesu atanga urugero muri yavanjiri y'umuntu wari urimo umwenda noneho wari urimo umwenda ajya kubwira yarawubereye ati singishoboye kwishyura ndamurekera umwenda we arabimurekera umwenda we suko yawumurekeye kuko atarawukeneye. Ariko undi warenze impinga ajya kwishyuza we wari umurimo duke cyane hamuta kumunigo. Urumva ikintu rero gikomeye abanyakorosi umutwe wa gatatu umurongo wa 13 comme le Seigneur vous a pardonné faites de même vous aussi. Kubabarira umva uri mubivoma niyo mpamvu naberetse mbere kuva mbere yose yasana umuntu agomba kubanza akagirana n'Imana. Kubabarira mu bintu byabaye mu mateka y'igihugu cyacu hari ahantu ubona bidashoboka iyo umuntu atabikuye ku Mana. Hari ibyo utekereza ugavuga ngo n'ubunyamaswa ni ibintu birenze kamere noneho
kuburyo hari n'igihe abantu bakubwira batoya ni muduha uburenganzira bwo kurakara n'ibindi, ariko iyo urebye nanone ugasanga nyagasani abidusaba ntabwo abidusaba kuko bidashoboka kuko tubikura muri we. Icyo ngicyo nanone nicyo mugomba kwireramo. Ikindi nuko igikorwa cyo kubabarira ntabwo bivuga kongera kumera uko wari umeze mbere y'uko babazwa. Pardonner ne veut pas dire se retrouver comme avant l'offense. Ntabwo ntabwo iyo niba mbabariye ndabyibuka hano ndabaha kagero hari umuntu wagombaga kubabarira bari baramutemye cyane mu ntamara, ariko mu gihe natangaga iki kiganiro mu Bubiligi yaduhaye ubuhamya bwe yuko ijye mbere yo kugira ngo ababarire buri gihe cyose iyo yarebaga muri izo nkovuze zaramuryaga karibwa kubera kuta ko avuga ati kubera iki ngewe meze gutya. Ariko mu gihe yaramaze kubabarira yaje gusanga ngo ari imanzi. Donc indorira hinduka kandi arareba aravuga ati no imana isigizwa ahubwo aha niho ndebera nkabona ububasha bwayo. Ibintu birahinduka gutyo. Aho rero hakwereka ko kubabarira ntabwo bivuga ko wari umeze niba warabuze umuryango kabura ababyeyi, ntabwo ari ukuvuga ko abo babyeyi uri bwongera ukabasubirana, ariko ushobora ko iyo ubabariye wumva ububyeyi ko bugihari no mu bandi. Ndabyibuka turi mu mwiherero umunsi umwe hari umwana w'umukobwa yasigaye wenyine mu muryango w'iwabo akageza gusenga kenshi ariko igifu kikaba cyaramumaze, yararwaye igifu kidakira agahora ku miti rimwe kikaba cya araruka amaraso arayate ukabona kandi arashakisha Imana. Mu gihe twavugaga ibi byo kubabarira aza kugira gutya, mu gihe twari muri retreat hari umubyeyi uraho rwose Imana yatubuye imuha ibiro byinshi noneho araza, noneho mu gihe twasingizaga Imana mu gitondo hari ukuntu twavuze tuti buri muntu wese asingiriza Imana ibyo ibyiza byose yamugiriye ariko areke n'Imana imuhe kado. Noneho rero uwo mubyeyi wari uraho aza kugenda yegera wa mwana w'umukobwa, ntabwo yarazi we yari umutima gusa ubikoze, aramuhobera cyane aragahobera rwose kaba nk'agahinja mbese mu maboko ye. Umwana aravuga ngo umwana agomba kuba ari umuntu mukuru wenda tunangana, ariko aravuga ati muri ubwo bushyuhe nongeye kumva ububyeyi. Noneho araturika ararira noneho ariko na waruzi kibaye, ariko undi yaramaze igihe kinini yumva afitse nukonje muri we, ari nabyo byageraga ingaruka kuri icyo gifuke. Ariko muri ako kanya aboho ahobewe akumva arabohotse akumva arishimye, naho ngaho byaturutse noneho aguhera icyo gihe arisanzura aravuga ubundi yahoraga tuje cecetse yitonze mu marotrete menshi yazagamo, ariko guhera icyo gihe atangira kuba epanui kandi ya ndwara y'igifu yahisekira. C'était bon. Hari ibintu bishobora kuba mu mateka yacu igihe twemeye kubabarira no kurekurira Imana ibyo byabaye nuko. Ikindi rero nagira ngo nongere mbabwire ko kubabarira ntibisaba kureka uburenganzira bwawe byanze bikunze. Pardonner n'exige pas qu'on renonce à ses droits. Angara ndabahingero. Iyo tuvuze ngo ndakubabariye ariko nago biba bivuze ko rimwe na rimwe ubutabera bushobora gukomeza akazi kabwo. Turabyumvikana? Hari abantu uyu munsi mu gihugu cyacu bafite uko bababariye ababagiriye nabi
ndetse akiyemeza no kujya mugemurira mu bitaro mu bo gereza nayo ni bitaro bo by'ubundi buryo muri gereza ariko akavuga ati iko bimeze kose wa muntu na ugemurirwa akavuga ati mu byukuri nemeye icyaha aho mfite nk'ingere ebyiri nabonye rwose z'abantu babigeze akavuga ati nemeye icyaha ndetse nemeye no kugihanirwa ariko icyo nari nkeneye cyane ni ubuvandimwe no kumva mbohoye nkagira amahoro aho rero ni ikintu gikomeye cyane murabizi ko na papa Yohani Paulo wa kabiri yababariye wa muntu wamurashe ariko nabwo ubutabera bwaretse gukomeza akazi kabwo ariko papa we yiyemeje kujya musura kenshi kugeza igihe arangirije igihano cye murabizi ko ubu agomba ko yaranafunguwe ibyo rero bivuga ko kubabarira ugomba kubiha agaciro kuko hari aho bituma byatuma abagira nabi cyangwa abanyagitugu barushaho kugira nabi ukaba kubwira ati ndabikora nurangiza uzagira ute zambabarira ari n'igihe abantu babyitwaza ari umuntu umugabo wagiriraga umugore we inabi nkana ariko abihereye ko ari umukristo buri munsi rakaza akamubwira ati nutambabarira nta bukristo bwawe wose kandi uzajya ubusenga iki nanku uzajya ubusenga iki niba utambabariye nuko akavuga ati okay ndababariye zo kongera akaje kongera akabisubiramo none yagaruka ati ha tubuse wahagijwe ukutangiye kurakara ubu wahagijwe none agasa n'umutega bene ibyo nago twabiha agaciro kameze gutyo igihe witwaza ikibi ugashaka gukandamiza mugenzi wawe uhereye ku mutima afite ikindi nagarukaho kubabarira si ukwerekana kuri hejuru ni ukuvuga ngo pardonner à l'autre ne veut pas dire l'excuser hari igihe umuntu ababarira umuntu ariko warangiza ukamubwira umva nawe si wowe nawe si wowe abantu donc ugashaka kumwumvisha umwere kutumva erega nawe si we use utamubabariye wagira uti none ugasanga uramushaka kumwereka ko nta bwenge afite werega urabibona nawe ntiyuzuye erega nawe buriya se urabona nawe nyine murabyumva izo mvugo zacu iyo zitangiye gutyo ndakwihoreye nawe yewe nta wakurenganya ariko urumwumvishije ubwo umurumva ukuntu uba umwumvishije nanone umushyize hasi ntabwo ari ukuvuga ko bivuye kumuhaye imbabazi z'umutima kubabarira kuvuye ku mutima by'ukuri bikorerwa mu bwicishe bugufi bityo bigakingura inzira z'ubwiyunge nyabwo iyo mpamvu iyo wicishe bugufi bituma na mugenzi wawe mushobora kwiyunga ni ngombwa rero ko bisaba imbaraga z'umutima ikindi nagarukaho kubabarira ntibivuga gushyira ibintu byose ku mana pardonner ne consiste pas à se décharger sur dieu ndashaka kuvuga iki hari igihe duteshuka kuri responsabilite zacu twarangiza tukabwira imana ngo ubwo se noneho imana yari he kuki yabyemeye oya imana ntabwo idukorera ibyo tugomba gukora ubwacu yaduhaye ubwenge iduha n'iki n'ubwigenge ni ukuvuga ko niyo mudashyize ubwigenge bwanyu muri iki gikorwa cyo kuza gusenga ari igihe umuntu agubwira ati wakoze kuba waje warangiza ukamubwira ati rega singerega ni yezu wabikoze ni yezu waje none ni wowe ndeba niba udashyize iyo volonte yawe muri urwo rugendo wakoze
Ni nayo mpamvu usanga abantu iyo batangiye ibintu byose kubishyira ku mana atabona icyo yagombaga gukora n'icyo atari gukora kuko n'icyo atari gukora yagombaga kugikora rakubwira tubwo nyine imana ntiyabyemeye ubwo ni ku imana yabishatse none se ubwo ku imana ariko yabigennye ubwo n'urwandiko izo nzandiko rero sinza aho zandikiwe nabanditsi bazo ntawo nzo mibare ariko abantu batangiye kuvuga ngo ubwo nyine n'urwandiko niko imana yabigennye ni kubabarira gushingiye ku gikorwa cy'Imana n'umuhate wa muntu nanone hari igihe umuntu akubwira ngo ubwo kubabarira Imana nibishaka nzabikora nibishaka donc icyo gihe ukakuramo volonté yawe ntabwo bishoboka ni igikorwa Imana igukoreramo ariko kivuye mu ki mu bushake bwawe mu rugendo rwawe kubabarira bibohora undi kandi bikagira akamaro uwababariwe no guhinduka k'umutima ye noneho reka mvuge rero ku nzira intera zigize urugendo rwo kubabarira ndazivuga nihuta intera ukubabarira bigendana n'imikurire y'umuntu mu bijyanye n'icyemezo cye afata nukuvuga ko ushobora gufata icyemezo cyo kubabarira kakanya ariko n'urugero ukazabigeraho nyuma simbizi y'umwaka imyaka ibiri imyaka itatu umunsi umwe nagombaga kwakira nakiriye umuntu wari ufite ikibazo cyo kubabarira ariko atabizi yarambwiraga ati dongo tuganira yari afite indwara y'ubwoba ku buryo yikangaga ikintu cyose gikomye kintu akantu kose karakomaga umutima ukajya mu mutwe tuganira n'uwo musore mu by'ukuri wabonaga yarageze ahantu atagishoboye kumenya icyemezo afata ni ukuvuga ko yarageze mu gihe isengesho yaragendaga agasenga ari kugasanga arabivanga no kunywa inzoga zitavaho kandi ukabona arashaka Imana noneho ndamubwira numva hari ikintu kigomba kuba kiri mu buzima bwa ugomba kubabarira icyo yansubije yarambwiye ati narababariye kera ati nararangije ariko tuganira nza kumubwira nti iyo uvuze kubabarira yari yaragendeye kuri iri jambo nkuko nababwira hano abari hano mwese ngo mwemeye kubabarira mwese mukahita muvuga muti turabyemeye noneho ariko hari urugendo umuntu agomba gukora tumaze ndamubwira kwinjiye mu mateka ye nabonaga afite ubwoba noneho abanza rero kugenda arafunga aho twari turi ariko twavuga nkabona arareba hirya no hino nkaho hari umuntu uri butwumve naje gusanga mu buzima bwe yari afite igikomere gikomeye cyo kuba nawe mu gihe muri Kongo igihe basenyaga inkambi mu bantu yaguye mu bantu barimo bahapfiraga icyo gihe ariko kugira ngo ahave yiyemeza ubwe kugira ngo kuryama hasi agafata imirambo akayiyorosa noneho rero icyo gihe urumva yamaze aho ngaho muri iyo mirambo yarabyumvaga neza ko we agifite ako kantu k'agahenge k'ubuzima ariko mu by'ukuri yari nawe ibyari byaramugoye kugira ngo ababarire iyo mpamvu yo kuva aho hantu dore ko byaje kugera akaza kwisanga ari uhasigaye wenyine biramuyobera adafite icyo kurya icyo yagombaga kurya yari afite nuko yagendaga akajya muri twa tuntu abantu umuntu aba yapfanye kuduhamba agapfundura akagaburirwa n'abo bantu okay impamvu ye yo kubabarira rero yagombaga kongera kumugarura mu buzima nuko igihe yashoboye kubabarira ya
ishoboye kugaruka mu kongera gutangira ubuzima bwe mu bwigenge bw'abana b'Imana. Kubabarira bisaba ibintu by'ibanze ugomba kubanza kwiyemeza. Choisir de ne pas se venger. Guhitamo inzira yo kutihorera. Akenshi biratugora kuko dushobora burya kwihorera tuvuze cyangwa tutana vuze. Hari igihe umuntu akubabaza ugahita uvuga uti okay, yibane nanjye nzibana. Ubwo se ntumweretse? Cyangwa se umuntu akaguhemukira ugahita uvuga uti ubu guhera ubu ntabwo nzongera kugirira mwene muntu icyizere. Turabyumvikana? Niba ibyo dushobora kubisanga bifata intera nyinshi ku buryo hari umuntu twigeze guhura yaramaze gushaka abagabo barindwi. Buri gihe yarashakaga umugabo akongera akagira ate, yamara kumva umugabo ko ari uri hejuru akamuta. Ariko dukurikiranye ubuzima bwe, yarafite abana batanu badahuje basi. Ariko akumva ntacyo bivuze, icy'ingenzi muri we yashakaga kumvisha uwitwa igitsina gabo ko bose ari imbwa. Agakora rero ahantu hose yakoraga wabonaga asa n'uhanganye n'igitsina gabo ngo abumvishe. Iyo yimakiyaga kiseduwiza yabaga ashaka kureshya umugabo, ariko ari n'uburyo bwo kumwereka ko umugabo se ni iki. Uretse urebe donko mukanya arabanyirukaho, ariko urumva se la façon de se venger, ariko arimo yigirira nabi. Kandi iyo nabi igira n'ingaruka ku bana be, ariko we ntabwo yabyumvaga. Ibyo rero twaje gusanga ko yari yarafashwe ku ngufu kuva agifite imyaka itanu n'umukozi wabaga mu rugo. Hanyuma nyuma n'abapagasi bazaga kubakorera, nyuma wagiriye mu ishuri kubera ko yavumbutse n'abarimu, ibintu nk'ibyo. Nyuma rero haza kuvamo iyo revolte ku mugabo. Ushobora kwihorera ugasanga kwihorera kwawe kuri no mu myifatire cyangwa mu buryo wafashe bwo kubaho. Iyo urebye rimwe na rimwe amagambo abantu bakoresha, amasengesho abantu bakora, ushobora gusanga hasi hari umutima ugamije ufite atari ugomba kwibaza niba hasi hari umutima w'iyobokamana. Icyo ni ikintu gikomeye cyane tugomba gukora, kuko njya mbireba mu bihe bimwe na bimwe iyo abantu bigeze ugasanga badashobora guhurira hamwe ngo basenge kandi basenganaga. Kubabarira ni ukureka, ni uguhagarika ibikorwa bibabaza. Bitangira kandi wiyemeje guhagarika ibikorwa bibabaza. Faire cesser les gestes offensants. Iyo ushaka kubabarira ntabwo wakomeza gukora ibikorwa byo kuvuga ibikorwa bibi bigikomeza. Ni ngombwa kugira ngo usohoke muri ako karengane. Hari umugabo yafashe umugore we yamuciye inyuma. Noneho amufashe yamuciye inyuma araza abwira umugore ati niko ye. Umugore amusaba imbabazi, ariko umugabo aramubwira toke ndakubabariye. Ariko abwira wa mugabo wundi bari kumwe ati ngaho nshaka igiceri ukinsigire, nta kindi kintu ngusabye. Ndati igiceri? Ati igiceri. Igiceri se cyangahe? Nigishaka kiba ari icya 20, icya 50 cyangwa icy'ijana. Ati ntiyabyumva. Ati ese ubwo ko warumva bariye igiceri cyo urakigira ute? Ati hari ikindi ngutwaye mugenzi wanjye. Ngora amubwira ati se ntacyo icyo giceri kimuhe. Ntibamenye icyo ashaka. Igiceri aragifata
araba undarayigendeye baricaye rwose amwereka ko nta nikintu cyagize gute cyabaye aragiye aratangiye akajya umugore nawe tangiye gukora iyo bwabaga kuko iyo wagize intege nke nk'izo utangira kwitwara kwitwara da urumva noneho uko agiye guteka bagiye nko ku meza nategura amasahane yakubona kabona umugabo azanye agasutasi agashyizaho na cya giceri ubwo umugore kurya bikamunanira akagenda akaba aziko agomba uwo munsi bagomba gusohoka bakajya ahantu gutembera n'iki yagenda yagera muri restora biryo bimaze kuza akajya kumva umugabo igicera giteye hejuru kiguye ku mezi yagera mu nzu cya giceri umugore byageze haravuga tumva uwambwiye ko wambabari ariko ibi bintu nkorera ni ukunyica mpagaze ushobora burya kumvisha umuntu kandi utavuze ibyo kandi rwose abanyarwanda n'abarundi turabishobora cyane rwose turi abahanga muri bene ibwo bugome n'ubugizi bwa nabi tugomba guhagarika ibikorwa bibabaza iyo uzi ko ushaka kubabarira umuntu wivuga ngo reka mperaho mwereke ko ikindi nanone ni ukuvuga ngo ngere rero ko ubwo kumenya igikomere cyawe n'ubukene bwawe igikomere burya ngubabarira bituma tugira guérison psychologique ni ukuvuga ngo reconnaître sa blessure et sa pauvreté iyo ubabaye igikomere hari ikintu kikwaka mwarabibonye umva utangiye kugenda uba nkene kandi wari umuntu ukungahaye kuri byinshi iyo rero ukuri kurakiza niba utaremera cyangwa ntubashe kwemera ububabare bwawe ushobora kutazigera ugera ku kubabarira by'ukuri kugira ngo ubabarire ugomba kubanza kwemera ko wababaye wigerageza guhishahisha ubwo bubabare wimira amarira yarekure bigaragare ko warize na Yezu iyo yabaga ababaye ntiyabihishaga muribuka igihe yinjiye mu rusengero agasanga bararuhinduyemo ubucuruzi yafashe imeza arayahirika n'inuma byose arabisohora kuko yari arakaye ariko ntabwo yakubise abantu arabahita bavuga ngo na Yezu yari arakaye arabakubita oya nta bantu yakubise yanze igikorwa kibi yanze ibikorwa bibi byari bigamije hari ukubabarira ukerekana ukuri kugamije gukosora ndetse n'ikindi gihe yakangaraga Petero mva iruhande se kibi nuko ntabwo ari ukuvuga ko yanze ko Petero ari Petero intumwa ye ariko ni ukuvuga ngo arabona ko se kibi ishobora kuba yavangiye Petero ntabimenye hari uko kuri ukoresha ku muntu ugira ngo umucyahe rimwe na rimwe iyo abantu bagusanganye umuntu hari n'igihe abantu batabyiyemerera akavuga ati njyewe ndi umuntu usenga reka njye mpora mvuga neza cyangwa se nicecekere oya hari igihe uceceka ni ngombwa ariko hari n'igihe ugira reaction n'ibindi akenshi umuntu hari igihe yihagararaho rero atinya ko hagira umubona yarize yarakaye nyamara mu by'ukuri byabayeho bikwiye gutuma urira urakara si icyaha rero kugaragaza igikomere cyawe turabyumvikana ikindi bisaba kugira ngo kubabarira ubigere kureba uwo usangiza ubuzima ukamubwira ibyawe iki nacyo kiratugora turi sosiyete abantu bakubwira ngo hisha mu nda urenzeho umurenzaho wera iki ibijumba uhishe we ntugaragara oya
nigeze guherekeza umuntu wavugaga ati njyewe kubabarira byananiye sinshobora kuba abandi nabababariye ariko runaka waje akantwara akantwara umwana ndamuzi ndamubona nago ndi mubabarire twabiganiragaho kenshi akavuga ntabyo nkora yewe na yeza byumve nuko ariko igitangaje cyane nuko yaje kugera haramubabarira yakoze ubutayu isengesho byasabye ko akora isengesho ry'ubutayu ajya mu isengesho ry'ubutayu igera arimo mu gusenga agiye kumva yumva Yezu arabimuhaye kumubabarira kandi nyuma y'izo mbabazi noneho avuze ati ndumva mubabariye wa muntu aho yari ari muri gereza yamwandikiye ibaruwa yo kumusaba imbabazi Nindu z'iby'Imana ibiteganya Hari umubyeyi wajyagaza gusenga yari afite igikomere yuko abana be bari baramutaye barigendera by'umwihariko umuhungu we yari yaramutaye ajya Bugande gushaka bya bindi abana bagenda hari hashize imyaka isaga 40 yose atazi uwo mwana hari yari intimba ikomeye uwo mukecuru yari ashaje buri gihe akaza gusaba Yezu nyiri impuhwe nyagasani wampaye kubona umwana wanjye niba akiriho bamwe bakamubwira batariho abandi ngo yarapfuye undi nawe ntiyashubije amaso inyuma hanyuma igihe kimwe tugiye kubona tubona wa mwana igihe noneho nza kumbwira nti mubabarire banze umubabarire mbere yo gushaka kumubona banze umubabarire noneho ujye umuha umugisha mubwire utuyirwe nina nakubona muri iyi si nzakubone mu ijuru tuzahoberana muri icyo gihe yamaze kwiyegzerisamo kumubabarira niho yaje kugera gutya abona wa mwana umutima urahindukiye yari yarabaye umugabo da aza kureba nyina ubu yaranamutwaye ajya kumushajisha aho ngahaba kise ntawamenya haracyari ibintu byinshi tutarabona bihishe imana ya bindi batubwira ngo yabihishe abanyabwenge n'abahanga igenda ibihishurira abaciye tujye duharanira guca bugufi gusa ikindi mbasaba ni uko utazajya mwiyitiranya n'igikomere hari iyo umuntu wumva ashaka kukubwira aterega ubu narashize ndi ibikomere gusa Ese uragira ngo ndi umuntu nanjye ntundenganye si njyewe ni rwangendanyi yambayeho hari n'igihe abantu bamureba bareba umuntu bakamubwira bati uriya muntu erega buriya nawe yawe cyakubwira uko yabaye cyakwereka uko biriya nawe mureke buriya erega si umuntu oya umuntu arakomeza akaba umuntu asumbije agaciro ibikomere byose Ikindi ni ukwakira umujinya wawe no kuba wumva wa mujinya iyo ugarutse uwakira ndetse n'ibitekerezo biwuherekeje igihe bigarutse hari igihe intarengo yabanye n'umuntu w'umugore umugore rero akajya agenda akabaza ya ntarengo yari yaramubikije ibanga iramubwira iti ntazagire gusa umenya ibanga dufitanye abantu ngo bahoraga bavuga intare kwirya abantu we kwita kurya intare ariko yari yaramubikije irihe banga ya ntare nubwo itamuryaga umugore akagenda agakama akayikama akajyana amata y'intare abantu rwose bari baramutangariye iriya ntare uyikamute ariko ngo iya ntare yari yaramubwiye ati ubu nubwo rero undebuka ndi intare rutinywa ni umwami w'ishyamba ariko nuka mu kanwa umugore ati ye unuka mu kanwa ndati ati yewe koko icyo rero gituma bikinshisha bugufi burya niyo mpamvu bavuga ngo nta mwiza wabuze iki inenge
ariko sinzagira undi mbyumvana ngo aragenda aracece kibanga aze bigeze haza kumera nkari nk'akanyombya iwacu mu mafilime ni wavuze ati ntabwo nzi kubika ibanga igihe kirekire aza kugenda ahura n'undi muntu niba barasenganaga niba bari baturanye barahanaga umunyu niba baragira ati uzi n'ikindi burya no intare se abandi batari kwatubwi ibanga ukoresha kugira ngo iriya ntari guha amata ceceka nubwo iyampa ariko buriya ukureba kure ndihangana kubera ko buriya icyakubwira umwuka wayo inuka mu kanwa natinuka mu kanwa ariko ntuzagira umuntu ubibwira hanyuma wa muntu nawe aragenda abibwira abandi bisubira kuri ya ntare umuntu nawe wa nyuma bigeze haragenda ajya ahirengeye abwira ya ntare ayireba kure ati nubwo uhora twebwe uduhiga n'uryo uriya mugore ari kunuka mu kanwa hanyuma byaje kurangira bite rero wa mugore asubira yatabizi intare iramufata iramubwira itumva rero uyu munsi iragenda izana ishoka ngo ibwira wa mugore iti iyi shoka yinkubite mu gahanga umugore ati sinshobora kukubita nati kubera iki nati kubera ko nutayinkubita ndakurya nati se byagenze bite ko dusanzwe tubana neza bikore umugore aremera arabikora n'ubwoba bwinshi ayikubita mu gahanga intare iva amaraso noneho ngo intare ibwira wa mugore iti urareba iki gisebe unkubise mu gahanga iki kizakira izuba rizava ricyumishe ariko icyo wanteye ku mutima kizakira ryari kiraruhije gukira singe wahera iyo wakiriye mujinya wawe igihe ugarutse biragufasha ikindi rero noneho nagira ngo mbereke inzira ngiye kurangirizaho muri ibi nababwiraga byo kubabarira hari icya mbere uwo tugomba kubabarira ninde umuntu wa mbere ukwiye kubabarirwa ni njyewe ubwanjye muzasanga abantu benshi tubaho twicira urubanza sibyo tukavuga ngo kubera iki nagize biriya kuki nakoze kuriya iyo ntabigenza kuriya kwibabarira abantu benshi bavuga ko ari urugendo rukomeye kuri muntu pardon à soi-même hari igihe twicara tukareba nk'abakristo kuki tutabaye abakristo nyabo mu rwanda rwacu ko ibintu bitari kugera hariya narwanye nabyo igihe kirekire numva byarananiye kwibabarira mu bukristo bwanjye kandi mu by'ukuri ngasanga aho narindi narashoboye wenda mu ntege nke zanjye gukora icyo nashoboraga gukora ariko nkavuga nti nabwo ubukristo bweze imbuto uyu munsi turareba tukavuga tuti kubera iki iyo tureba biriziya byuzuye hano ukareba ukuntu abantu bagenda babandona imana kwibabarira ni urugendo umuntu akora ukongera kwigarurira icyizere kandi ukemera ko intege nke zawe zidakwiriye kuba arizo zishyira akadomo ku nterura imana igikomeza kwandika y'amateka y'ubuzima bwawe twese rero dufite impamvu yaba nto cyangwa nini tugomba kwibabarira yaba ibyoroshye cyangwa ibikomeye ikindi cya kabiri ni uko ugomba kubabarira uwakubabaje kubanza kumwumva kumva uwakubabaje ntibivuga kumubabarira ako kanya ariko bivuga kugabanya ububabare bwe no mu gihe ugiye kumubabarira kubyumva kumwumva hari igihe wegera umuntu yakubabaje ukumva impamvu zabiteye
hari umugabo wari ufite umugore yashatse umugore yenda yubaka urupangu runini cyane hanyuma amaze kurwubaka ashyiraho abarinzi ku muryango ategeka ko nta muntu uzajya yinjiriwe igihe adahari tari gutanze uruhushya amaze gushaka umugore aramubwira atumva ndabaza abagore uzajya wirirwa wagiye uwitwaje ngo nuko umugabo wawe akomeye ari runaka abamukuye ku kazi aragaruka buracyati ugiye wirirwa uba mu rugo nta cyubuze amafaranga nkorera miliyoni eshatu mpembwa ku kwezi azadutunga ntarabyumva n'imitereye kabiri atariko ati abagore igituma mwirata ndakizi ati ubu ndabizi uzajya uva abandi babone bakurebe bagire gute abaramubwiye ati kuraho umusatsi usigarane natirere tazajya wirata biba birenzaho ati reka da njyewe ndabizi abagore murasesagura ubu uzajya witwaza ngo amafaranga arahari n'ibindi akamusigira isukari iri bukore ku munsi umugore we bigeze aho arahambira araza arambwira ati njye menye urugo ndagiye kandi singarukira no hafa ese bite atumva urugo rubirutwa na gereza ubu niyo njya muri 1930 nibura nkakatirwa burundu nari no kubona ko mfunganye n'abandi none njyewe nashyizwemo no mugashuka njyenyine ubu se ndabigenza nte ahubwo ntumva ikibazo saho kiri ahubwo waje mu butumwa none vuga ko bukunaniye abanyarwanda baravuga ngo hakomeye niho hava amakoma cyarero utanzitse reka dushakishe buriya hari ikibazo ikibazo rero yaje gusanga cyari he uriya mugabo yari yaragize ibikomere akiri mu bwana bwe yabyawe na nyina aramuta ntiyari yarigeze amumenya kwa kundi umwana abyarira iwabo aragenda umwana mureresha kwa nyirakuru unda agenda ubwo ntabwo yari azi nyina noneho aha arerewe kwa nyirakuru aramurera umwana ararwara yari muno mu giturage ararwara amavunja ararwara bwacya akirirwa muheka agiye kwifashisha ku bigo nderabuzima n'ahandi hose ariko aza umwana abaho kubwa impuhwe z'Imana amenya ubwenge arakura amenya ubwenge ariga araminuza n'ibindi nuko ubwo rero ibyo rero byaje kusanga nyuma y'igihe gito uko yagendaga amubaza ati kuko yaje nawe ubwenge ngende uce bugufi kurushaho nagucisha bugufi kugeza kuri aya meza wowe ujya munsi ariko ujye ushaka ukuntu umubaza uti harya buriya byagenze bite mu bwana bwawe njye byagenze gutya nuko aza kwisanga rero abona rimwe uwo mugabo amubwira inkuru y'amateka ye arangije ararira ariko akamubwira ati abagore ntimuri abantu nonke ishusho y'uwo mugore yari afite yagarukaga muri nyina wamutaye none nibyo ko kubwiza bw'Imana buhoraho ariko tugeraho tukabutakaza muri mwe nta utarigeze agera ahantu agera akavuga ngo kuki nyamara ugasanga Imana yo iraho twakomerekeye kugira ngo idufashe kubohoka ikindi nuko iyo ushoboye kongera kwiyunga n'Imana nagiye mbona abantu benshi bahishusho Imana itari yo hari ahantu Pawulo mutagatifu ajya mu rusengero agasanga abantu basengaga imana nyinshi yarangiza akavuga akahasanga ikibanza cy'imana itazwi
akavuga ati iyi niyo nje kubamenyesha. Mu byukuri naje gusanga natwe turasenga ariko turacyafite ikibanza cy'Imana itazwi, kuko Imana dufite rimwe na rimwe ari ya mana tugendana mu mateka yacu. Umuntu aragenda yagira naba ati Imana igize ite, Imana yamfashije, none ukibaza iyo mana y'uwagize nabi n'Imana y'uwagiriwe nabi. Ikindi ugasanga rimwe na rimwe abantu barakubwira bati ibintu byose buriye Imana niko iba yabitegetse cyangwa yabigenye. Nyamara tukirengagiza kwivuga ngo ugushaka kwanjye gukorwe ku isi nuko ko iyo utakwakiriye ngo ugukore icyo gihe ukora ibyo wishakiye, none ugasanga iruhande rwawe urateshutse cyangwa se urahuzaguritse ukica pray y'Imana. Iyo twiyunze n'Imana twongera kumva urukundo rwayo. Kuko hari abantu usanga kubera ibikomere akubwira ngo sinzongera gusenga, sinzayigirira icyizere, unayisabye ikintu irakinyima, unabizi rimwe na rimwe abantu baza kumbwira unsengere, akubwira nti ariko twafatanyije tugasenga. Akambwira ati shaho usengeye wiranyumva. Ariko ntugoze ni gute itakumva, kandi twese turi abana bafite ubutoni bumwe ku Mana. Ati reka dati ngewe iyo nyibwiriye nta kinyihera. Nuko cyangwa se nibindi. Oya, nagira ngo mbabwire ku rwo rukundo rw'Imana ruhari ku bantu bose. Ndumva narangiriza aho nkakira wenda niba hari ufite icyo yongeraho mu minota 5 ngahagarika. Nagira ngo mbabwire gusa ko kubabarira tubihebwa mbi resume n'inema y'Imana ariko ikajyana n'umuhate wa muntu. Matayo 18:35. Ikindi nuko ibaruwa ya mbere ya Yohana 3:19-20 ni ngombwa ko twemera ku mutima wacu wakira urukundo rw'Imana akaba ari rwo dukoresha mu byo dukora byose. Ikindi nagira ngo rero mbabwire ko kwiyunga n'abandi bizaturuka ko wafashe icyemezo cyo kongera kuvuga uti nubwo namubabariye ariko ndashaka no guhura nawe. Naramubabariye ariko ndashaka no guhura nawe. Narababariye ariko ndashaka ndifuza gusubira aho hantu. Rimwe na rimwe bikajyana no mu gihe ubabari wiyunga gukora geste runaka. Hari niyo utaba ushoboye kuhasubira, ariko hari igikorwa ukorera huri kigasemboriza aho washoboraga kujya. Ibyo bigatuma wiyunga n'abantu cyangwa se n'ahantu. Nigeze kubona umuntu yarafite igikomere ariko aragenda abwira undi aravuga ati reka nkubwire. Ndetse ndashaka yari ntushaka kubabarira umuntu ariko atamubona ariko akumva ashaka kubikora mu kintu gifatika. Aragendera arafata undi uraho aramubwira ati ndumva nshaka kuguha imbabazi mu izina rya kanaka cyangwa nyirakanaka ntareba. Yarabikoze arabohoka. Uwo muntu ntiyamubonagaho, uwo muntu ntiyarazi aho bazahurira. Ariko hari ibintu dushobora gukorera mu bandi kuko kiriziya tuviva communion spirituelle. Ikindi nuko nababwira conclusion nuko rimwe na rimwe iyo tugeze ku kwiyunganya ko hari igihe tugira ikintu cy'urwibutso nacyo gihora kitwibutsa. Hari umupadiri twabanye igihe kirekire yajyaga agenda agatera indabo. Uri gihe yaba arimo avomerera ururabo akakubwira ati uyu ni naka. Donc izo ndabo akazita amazina. Akazita amazina y'abantu runaka. Yashyiraho agafumbire akaba arimo arashyiraga abwira Imana ati umugirire neza. Akavomerera buri munsi gutyo. Ndetse rimwe na rimwe na za etansiyo afite yakundaga kuzishyira ku bimenyetso runaka. Icyo kintu icyakoresha niba ari n'igikombe cyo kunywesha akakita izina akakita umuntu akakita
runaka igihe kinywesha kumva ari en communion avec la personne de près ou de loin nagira ngo mbereke ko ari roho mutagatifu ashobora kuduha ibintu byinshi byinshi ibyo rero mu kubabarira twiyunge tugere no kubwiyunge nyabwo kuko nibyo bituha bituma isi yose imana yaremye yuzura ikuzo ryayo no mwijuru imana igahabwa impundu ngiye kubereka iyo umuntu atababariye uko bigenda narabiretse n'ubushize ngira ngo narabiretse sibyo bino hano turigenga ntimumureba ntaje yigenza ariko reka mbahe urundi rugero rwa kabiri Gwino ibaze ko witwa Patrick turigenga agiranye ikibazo na Patrick igihe ugiranye ikibazo nawe twahoze tureba karingero zitandukanye swat uwo wakubabaje arakuboho ukahora umugendana mwabibonye bya bindi by'umugozi arakuzirika pe ugahora umugendana ariko noneho hari n'igihe eba hariye ngaho Patrick yakubabaje ngaho muheke ngaho muheke muheke jamo humura jamo ngaho mugendane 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 umugarukane nuwumva urushye umushyire hasi niwumva ukimerewe neza ukomeza umujyane umwikorere uzamugeza ahantu hose ushaka ariko niwumva umaze kunanirwa ushyire uwo mwanzi wawe hasi umureke yigenze urabyumva iyo mu by'ukuri tutababariye nuko nguko tuba duhetse iki abanzi bacu none havunikaga nde humvaga umunyenga nde mwaretse guha abantu rifuti voilà c'est ça le pardon c'est ça le pardon ibohore kirundi hasi yigenze umujyane ku musaraba urumva hagati yanyu haza umusaraba nureba Yesu uyu muntu wiziture umuzirike ku musaraba cyangwa se umushyire hasi umurekere mu musaraba mu mpuhwe z'Imana nawe usubire mu mwanya wawe ugende uvuga uti shimirwa nyagasani nindangiza urugendo nzaririmba ningera mu ijuru nzanezerwa amen ndarangije murakoze